Yesu ashimwe. Ndashaka gusangira namwe ijambo ry'Imana uyu munsi Imana yashize ku mutima kuko nabisengeye kandi Imana ibimbeza kugira ngo dusangire namwe. Ijambo rya mbere ndabasuje mwese aho muri abariko bankurikirana. Yesu abagirire neza kandi Yesu abafashe kugira ngo tubashe kubana nabo muri uyu mwanya mutoya tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Turara gusoma igitabo cy'Abami ba mbere ibice 19 umurongo wawo wa 5 tugere ku murongo wa 8. Nuko yijyamira munsi y'icyo giti cy'umuretemu arasinzira. Asinziriye, marayika araza amukoraho aramubwira ati byuka urye. Arakanguka abona umutsima utaze ku makara n'agacuma k'amazi biri ku musego we. Ararya, aranywa, arongera araryama. Marayika w'Uwiteka aragaruka ubwa kabiri amukoraho aramubwira ati byuka urye kuko urugendo ari runini kandi rukomeye. 8. Nuko arabyuka ararya, aranywa, iyo nda ayigendera iminsi 40 n'amajoro 40 agera i Horebu ku musozi w'Imana. Amen. Mana, turagushimiye, turaguhimbaje yuko uyu mwanya tugiye kuvuga ubutumwa bwiza budukoze isoni, dushoboze gushobora kuvuga ubutumwa bwiza n'ababwumva ngo sibafashe. Niho ushobora gukingura imitima y'abantu bashoboye kudukurikirana kandi bagashobora kugerwaho kuko ijambo ryawe rigera ahantu hose mu mwanya umwe. Turagusaba twizeye ko bidufasha mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Bene data, abakristo b'itorero rya Christian International Church, uyu munsi dushoboye kuganira namwe iri jambo n'abandi bashobora kudukurikirana. Harimo ibintu nka bitatu nakuye muri ubu butumwa bwa none. Hano umukozi w'Imana Eliya yakoreye Imana igihe kirekire, agera igihe cy'amagumi, igihe kigoye. Urumva igihe yari arimo cyari kiruhije cyane, ahunga Yezebeli, aragenda umunsi wose mu ishyamba, araruha, araryama, asinziriye nijoro munsi y'igiti cy'umuretemu kuko icyo giti nta buzima cyari gifite, ahubwo uwaryamaga muri icyo giti wese yarapfaga. Ariko ahageze aho yatekereza kuko bitazashoboka, Imana irahamusurira, irahamusanga asinzira ibitotsi byinshi cyane. Ikintu cya mbere turasanga hano urugendo yageze rwari umunsi umwe. Kigira kabiri turera kureba ahantu yari aryamye. Cya gatatu ukuntu marayika yaje kumukoraho akamubyutsa. Cya kane abona amazi yari mu gacuma. Cya gatandatu yabonye n'umutsima utaze ku makara. Icyo kurangiza ni ukuntu yashoboye kubyuka akarya kandi akagira urugendo rwiza, akagira iminsi 40 ku musozi wa Horebu. Muri ibyo bice navuze aha ngaha, Eliya ni umukozi w'Imana nk'abandi bose, yakoreye Imana afite confidence yuko ibyo yakoraga byose yari azi icyo ariko akora kandi yagikoreraga mu gihe. Iyo ibihe bihindutse, abakozi b'Imana bamenye ko bazitwararika. Muri icyo gihe ko ibihe byahindutse, yatekereje kuko ahari ari gusigaye wenyine, arahunga. Hari situation zazigera abakozi b'Imana bagashaka guhunga umurimo, gushaka guhunga responsibility, bagashaka guhunga inshingano bahawe bitewe n'akaga barimo. Eliya yarahunze, ubireba yari yahunze kandi ahunga ijwi rya Yezebeli. Aho yageze Imana irahamurebera. Imana yatumye marayika kumukangura kuko yarabonye kuko yagiye mu nzira idakwiye. Eliya aho yari aryamye nta cyizere yari agifite ko azongera kubona ubuzima no kubona urugendo kandi rwo gukomeza ivugabutumwa. Ariko Uwiteka amurebera aho yari aryamye arushe, yohereza marayika aramukangura. Amukanguye aramubwira ati Eliya we, byuka urye kandi unywe. Ku musego wiwe wabirebye ahasanga ibintu bibiri, haje agacuma k'amazi, haje n'umutsima. Marayika ubwo yari abimuzaniye kwari kugira ngo yongere arye, urugendo arukomeza. Marayika asubiyeyo, Eliya arasubira arasinzira ubugira akazi. Marayika yongera kugaruka aramubwira ngo kurye kuko urugendo ari rurerure kandi rukomera. Urugendo rwo kuja mu ijuru ni rurerure kandi rurakomeye, rusaba yuko turya tukanywa. Uzibutse neza amazi muri Bibiliya, umusamariya akazaganira n'umwami Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice n'umurongo wa 7. Yesu yaraganiriye nawe bisanzwe, amubwira namuheza amazi yo kunywa. Umusamariyakazi amamubwira ati se ntiduhuye, abasamariya n'abasamariyakazi ntiduhuye,
urubazi kuko wirengagije amakuru ari ahangaha twaratandukanye. Ariko Yesu aramubwira ati yawe wari uzi impano y'Imana ukamenya no gusabya amazi wari ikiganiro cyabo cyari cyiza cyane. Ati ubu umuhaye amazi gusaba nakaguheza amazi y'ubugingo ayo tuzongera kugira inyota ukundi. Uwo mwanya umusamariyakazi arahishurirwa amuheza amazi. Yesu amukoraho arahinduka amenya ibyo byose yari afite. Ayo mateka siyo ndinda nashatse kuva agaciro cabuze amazi imbaraga agira muri Bibiliya. Tugiye kubireba kandi uriya mutsima ni ijambo ry'Imana kuko igize umwuma muri iyi si turimo kiza kiduhembura ni ijambo ry'Imana. Ubu turi mu gihe cy'amagume, urareba abantu ndi bateranye mu materaniro kubera igihe cy'amagume ni igihe cy'inzara, abantu benshi baguye umwuma n'isari. Ariko ndashaka kubabwira ngo nubwo bimeze bityo icyadukomeza ni uko twashobora tukazuka tukarya tukagira ijambo ry'Imana ubunyine turiko tuvuga tukanywa amazi y'ubugingo kugira ngo dukomeze urugendo rwacu rurerure. Iyi mpishi tuzayigendera imyaka myinshi kugeza kuri Horebu umusozi w'Imana kuko umukozi w'Imana yari yazamugendeye. Igice kindi kiri ahangaha uyu marayika waza gukangura Eliya nuko yarebye uburemere bw'umurimo Eliya yari afite, yamwitayeho amuheza keya yose. Eliya yasubizwamo imbaraga kuko mesaje yayakiriye. Ari abakozi b'Imana benshi ijambo ry'Imana bakangura gukorera Imana bakavuga ngo ntabwo dusigaye twenyine, abantu baradusize bagacika intege n'ibisanzwe. Ariko ndakubwira ngo igihe abantu bacika intege, Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ubwiriza ubutumwa igihe gikwiye n'ikidakwiye. Kindi gihe cyo kubwiriza ubutumwa abakozi b'Imana tugakangurira abantu kwihanganira inzira y'umusaraba. Igice kindi nashatse kuvuga, uru rugendo Eliya yari arimo rwari rumugoye kuko abantu bari bakomeye gupfa, abantu bagira ibibazo, kandi icyo gihe ijambo ry'Imana ryari rifite umwanya, abantu barishe mu buvumo. Icyo gihe ubirebye neza abantu babisesengura neza, yazabwira ijwi ry'Imana ati nije usigaye jenyine. Ariko ijwi ry'Imana yamubwira ati si wowe usigaye, hariho n'ibihumbi 7 bitarapfukamira Bayali. Abakozi b'Imana igihe tugeze mu gihe ngibi ubona ko ari wowe usigaye wenyine ugacika intege. Ariko reka nkubwire ngo hariho abakozi b'Imana n'ubu bahagaze, nubwo batakinguye insengero ngo bazijemo, ubutumwa bwiza ko buravugwa kandi abakristo ko barabukurikirana. Hariho abafite inzara n'inyota yo gukurikira ijambo ry'Imana, hariho abafite gutekereza kuko guhembuka kwabo guturuka ku ijambo ry'Imana. Bene data, ushobora guhembuka muri iki gihe, ni igihe cyo gukanguka. Topiko yacu ni ukuvuga ngo kanguka urye unywe kuko urugendo rukomeranye. Urugendo turimo ni rurerure ko murabona ibigenda bihinduka, murabona indwara z'ibyorezo ariko ziza zinjira zitarateganyijwe zikinjirizamo. Satani afite imbunda nyinshi, afite uburyo bwinshi bwo kurwanya ivugabutumwa. Twe tubona ari bisanzwe, ariko ndashaka kugukangura ngo nubwo bimeze bityo, nubwo batokingura amatorero, ariko ibyo twamaze kumva nibyo dusubira kubakangura ngo tuzuke turye kandi tunywe. Urugendo rwacu ruzaba rwiza kuko dufite imbaraga, twari ijambo ry'Imana, twanywa amazi y'ubugingo. Muri byaravuze ngo mwami umpa amazi y'ubugingo ntazongera kugira inyota ukundi. Nibutse umunsi umwe umukristo yaravuze ngo nagazaje ku iriba ry'isi agiye kunywa amazi agakamurwa. Ni ukuvuga ngo iby'isi iriba ryo mu isi riza rikama. Murareba ibyo tureba ko birakama. Ubu nyine ubirebye abantu benshi hari ibintu mwari muhanze amaso byagiye bihagarara mu kanya gato. Amashuri y'abana bayahagaritse, activities zahagaze, vire yahindutse, ibintu byose ibi birakama n'iby'akanya gato. Ariko iby'ubwami bw'Imana ntibizahagarara kugeza ku munsi wa Kristo. Nimukomeze dutumbire inzira yo kuja mu ijuru, kandi abakozi b'Imana, abakristo bariko batwumva badukurikirana, ni ukuri nta cyashobora kuduca intege. Umwami Yesu Kristo ari mu ruhande rwacu, mu bisho wacu ndaho yaturuka. Indwara ntizatubuza. Bibiliya yavuga ngo se niki cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo? Ni ibyago, ni indwara, ni ibiki. Nta kintu na kimwe cyadutandukanye n'urukundo rwa Kristo. Kristo uko yari ari n'uyu munsi niko ari ndazahinduka. Mu kuja kurangiza muri iki gice nashoboye gusoma, natekereje kuko abantu muri iki gihe hari ibyo bibwira, ariko Bibiliya ifite ibisubizo. Yesu yaje ari igisubizo cya bose, yaje ari igisubizo cy'ibibazo dufite, akiza indwara, agakemura imitima ifite ububabare, akavura ziriya nkomere ziri ku mitima yacu. Ipointi yo gusoza, kubyuka k'umukristo, iyo abyutse arakora, iyo abyutse aragenda, iyo abyutse agera ku isezerano Imana yamuhaye. Eliya yarabyutse arahaguruka aragenda agera kuri Horebu umusozi w'Imana, akomeza urugendo. Umurimo w'ivugabutumwa arawukomeza kuko Imana yari yarawumuhaye. Bene data, uyu mwaka turimo two turagenda duhura na challenges nyinshi,
ariko muri izo zose Yesu Kristo arazizi, ntaco tungura Imana. Reka tubabwire ko uyu mugoroba Yesu Kristo arabagenderera, aranabafasha kandi yita ku mitima yanyu no ku bubabare bwanyu. Yesu Kristo bagirire neza. Abandi bari hirya no hino, dushobora kubabwira kuko iyo dukorera Imana hari uburyo bwinshi bwo gukorera Imana, hari gutera inkunga umurimo w'Imana, hari gutanga amaturo mushima Imana ku byo bakoreye, hari abo indwara yahitanye, hari abazirwaye, ariko ubwo wagira ubuntu ukabusigaye ukiriho, washobora gukorera Imana, watanga n'ituro ryawe, washobora no gushima Imana ukayihimbaza mu buryo bwose Imana igushoboza. Ushobora kumva ubutumwa, ushobora gukora ibyo Imana yagushize ku mutima, ntacatuma umurimo w'Imana ugakorwa, ntacahagarika gukorera Imana. Ushobora gutangira Imana ibigira cumi byawe, amaturo yawe, ituro ry'amashimwe. Hari impamvu nyinshi abantu bamaze kumenya Imana bituma bayihimbaza mu nzira nyinshi. Bene data ndabashimiye, reka dusenge tubabwira yuko umunsi umwe ibi byose bizahagarara, ariko umwami Yesu Kristo nahagarara mu bicu tuzamubona dufite kwizera gukomeye. Mana yacu turagushimiye, dushimiye umunsi kuko twashoboye kuvuga ubutumwa bwawe, butashoboye guhagarara ngo ntibufite umwanya wo gukorwa, ariko iki gikorwa niwe ushobora kugisoza mu mitima y'abana bawe. Abarwayi bashoboye kumva ubutumwa, reka bazuke bagira ijambo ry'Imana rizarikiza, bashobore kunywa n'amazi y'ubugingo ariya wahaye umusamariyakazi. Ngaho data, tugiye kurangiza iri vugabutumwa tukubwira ngo niwe ushobora kwirukira mu mitima y'abana bawe, umenye ubukene bafite n'indwara bafite uzivure, kandi ijambo ryawe ushobora kutwigisha. Tubisaza tubizeza mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen.